kadusaba avuze ati rero yaka n'umugabo wanje naranamukunze navuye iwacu nje kumushaka nta kintu nshaka kubikoraho byarangira ariko kuko afite abantu benshi bari kumujya mu matwi fungisha nawe ashobora kwisanga muri situation itari nziza kandi arabizi ko akundana na yaka azi n'amakimbirane bafitanye ubundi kirazira ko wakivanga mu bibazo by'umugabo n'umugore utarubaka none se kakajwe yari yubaka rero barebe ibyiza bagiranye pani utubazo duto tubaye nerega n'ubundi bazagomeza gushwana none se icyambere dusabe ntazabona umugabo uzamutuza muri paradizo muri iyi si hano ni mwisi urukundo ushakira muri iyi si rero nago uzarubona 100% kuko Yesu wenyine nawe nago bigeze barumukunda wose urinde kubera iki kabiri gatatu ndakwiyamye kane yero ikikoro agako unshoteshe yose kuko njyewe nuyasigaho sha wumva ngenda kuraho kubera ikintu hereye hanga abantu bamubwiza yeka fuka masi musenge wanje nene se mutangiye umva ndakwiyamye numenyere wamabyiwe kandi nohe nakudiye ari wabona umugore wakubiswe n'umugabo nawe ndakwiyamye nagucanga n'abagore yego niko kuri burya ngo ibirori byiza inama ndetse n'izindi event ubibwirwa n'akanyamuneza kari ku maso y'ababyitabiriye va ku giti rero Darumuno Catering Angel Limited ibaye igisubizo tugutegura amafunguro meza yo kwakiriza abitabiriye ibirori byawe nk'ubukwe anniversaire inama n'ibindi bitandukanye ku buryo batahana akanyamuneza dukorera Kigali ushobora kuduhamagara kandi kuri nimero ya telefone 0785 waduhamagara kandi kuri 0782 ushobora kandi kudusura kuri website yacu angelrestaurantkigali.com Catering Angel Limited igisubizo cya serivisi iboneye buri wese. nanone ndabasuhuje mbahaye n'ikaze inshuti bakunzi bacu mudukunda mudahwema kwibanira natwe kuri channel yacu yitwa Izamarere TV naho ngewe nyita GB Entertainer nkuko muri kwibona ngarukamye na Noheli ndetse izina ryako ryangohera na Liliane Wanzovu yes ako waribatije ntibatije iki ngo waribatije gute ninde se waguhaye iryo zina Erihe Liliane Wanzovu ubute se natitiriga umugabo wanje bundi ubu wamaze kumwiha yego ko reka nta mikino da ntimukajya mukina ku mugabo dore abagabo n'abibura nese kuki muri no minsi iyo witegereje usanga abagore bari kwishakira abagabo ntabwo byahozeho nako dusigaye dufite amafaranga nicyo kibitera se nagaye none se cyera umugabo w'iyi minsi cyakora akambabwiza ukuri impamvu muri iyi minsi abagore basigaye bashaka abagabo abenshi b'iyi minsi nago bagishaka gukora usanga umugore akora kurusha umugabo abagore bakora tuzi tubiri akaye na mu gitondo na nijoro mwebwe se ko mutagakora kandi kera icyakugiraga umugabo ni inshingano baba gufite muri ugo rugo none icyo gihe izo nshingano nazo mugikora namwe musigaye mushaka kubaho mwicaye mugashaka gutera inzara nk'abagore bashaka abantu bapfubura nkawe uvuye Rulindo uje gushaka Nzovu muri kiriya gitaka mu misozi y'Urulindo reba urugendo wakoze nta nyoko ufite mu mujyi wa Kigali nta sowanyu nta muyomba umva we umugabo araryoha sheri uburyo gabanya gushaka umusaza ako wajya ugere yugarukira undi nka runo ruba runyweye iki umva nongera gutuka ndagira ngo dufashe gutwumvisha ni iki kintu urumva iki kiganiro none ndashaka ko dukoresha IQ ndashaka ko dukoresha ubwenge noneho dore ngo do ku buryo umuntu ugikurikiye avuga ati umuntu wamenuje n'uyu byinshi mu bimubaze dore yidekarara kenshi nizere ko utajya indimi urumwe mu bantu muri no mihanda urazo sare baje baridekarara ndetse bavuga ko bishakira umugabo yego to be honest umbwiza ukuri niki cyabiguteye iki cyabinteye ni ugukunda nese urukundo hari ikintu udakoresha nese urumva utarimo kwica umuco nyarwanda yakazuga kunda Nzovu
yakamukunda miyoro ayo se wakunda umusazi kumugaragaro wakunda umusazi ufite abadayimoni batatu muramubwira ndikukubaza harimo umudayimoni twa Sundiyata ntago uri kwica umuco n'uwitwa ndimo kwica umuco Ngarame neza kugira ngo umutima wanjye uzashwanyuke kandi ubona akabibwiye ahari kubera iki na nyamwabo nyurwa bigoye ntago ndazi wawe ubeze ute ko nyurwa bigoye ntago ndi kuwica niki kintu nyine watubwira kigaragaza ko ibyo uri gukora ubihagazeho washishikariza n'undi mukobwa wese kubikora umukobwa wese ufite umuntu bakundana kandi ukaba uzi ko umukunda byanyabyo umva sheri wanjye shiramo imbaraga uwo muntu ntazagucike icyo bizagusaba ko waca munsi y'ubutaka umva uzagikora uwo muntu umugereho naza kubera icyo abagabo twebwe ako se kubera iki se twebwe abagabo babidukorera ubundi abagabo rega nabo bakeneye gukundwa bagatetesha bakakeneye kubabwira ko nabo nyine hari abantu bababwira ko babakunda yandese kumunyagafone yaje muranye kava niki wakicyuti cyo mukora reba Noheli bitangiye kwivanga abanyarwanda narababwiye cameraman cyangwa kamera gaso Choda we iki se kandi barabyikurikirana twagiye rat nibyo twari turi kuganira tuvuga biriya iyo witegereje Noheli ubona afite ikibazo ngera cyo mfite nene se kuki Noheli I'm very nice uvuga ko usenga sana abo mva ntago wasenga uvuga ko werekwa ugira gute hako sindabona byibura umuntu mu mihanda uza kwiyitirira byibura avuga ati nanjye ndashaka Noheli ngende mukeneye niki ko kikubwira ko nkeneye za maraya zituruka mu ntara zitandukanye yego nta urararana nawe nibura ngakwiyitirira reba ku myaka yawe ukungana wagize ngo umuvumo kuri wowe ahubwo ajya kwa kundi uri gutitira uburi kuvoma imivumo yego umva imivumo kuri wowe ahubwo ntago yize niki uhomba uvuga jewe nana kimwe baba we ubwiza bwawe se bugarekeye nta mwana ugira uri kumva ntago uri mwiza rero uri mwiza ushingiye ku ugira umwana se makuberi we umva imyaka yangira cyari mitoya nanjye ndacyari muto ntago ukiri mutoya ku musore umeze nkawe sha yewe ry'ubusambanyi ikuvanye irindo mu misozi uje gushaka nde wihorera mudayimana unizigera umunsengeraho giwerere iryo rari igihorere ndigire ubwanjye mfite uwo ndigirira ariko wowe nta n'uri kugirira ubwo ko igihe wahereye ukora n'abantu wahereye upfuba igihe wahereye ukora n'igihe wahereye upfubura habuze umuntu kwiyitirira avuga ati dore Noheli dore umwana wawe ikikubwira ko utera amahuri nyine amahuri yewe nimba ninkwa ko hari igihe havamo nibura atanashobora kuvamo udushwi dutatu ariko weho noneho n'amahuri gusa ariko bakurongoye mu kanwa yego baribeshe bakurongora mu kanwa ufite amagambo menshi wabuzwa n'iki yewe mu bakristo nyoboye yego cyangwa mu bantu nshumbye hageze n'uvuga kaberegeze uwo nguwo nahita mutenga utanga se uratengeshwa abantu ukora iki kujya uvuga ngo baragutenga je ndi pastor rega abasazi bose nuko basara izina ry'Imana nawe warasa babarira nawe iwawe harimo ubusa nawe iwawe harimo ubusa nukajya umusava tujye tuvugisha asava ubusa gahanda iryo jambo buri kuvuga uzi icyo rivuze iri who are you uvuze ngo iki urinde wagihunyira wowe urinde ahubwo agihunyira ari wowe ngende Liliane wowe urinde njyewe ari wajyango ni Prophet Noheli ajyango ni engineer sanita doctor professor yego ariko oya ntukajujijisha abantu reka ntukajujijisha abantu buri munsi utubwira kuri Prophet ubundi Prophet akora iki mu murimo w'Imana Prophet ni umuhanuzi ni ndyarya nkawe Prophet ni umuhanuzi yego Prophet abereyeho kugira ibyo yirukana n'ibyo asenya weho wirukana iki Prophet ni umuhanuzi ahantu uri iki se uyu mugore ngo muzanye mitsingisha abo mitsingi n'umuri muzanye nta kibazo abo ikonje wumva ko mitsingi ikonje nta kibazo ariko ufite icyo kibazo humura ntago ngusomye wumva nabi yego ngakiri yewe reba satani atangiye gukora baba we akoshana abantu mwitirira izina ry'Imana muzasara mbere y'abandi kambabwira kuri ijambo nonsense risobanura iki kari wowe kigo gise bisobanure ijambo nonsense risobanura gutya wewe urinde umbaza se
Nohe ndi umu content creator mugenzi watwishanye mu kiganiro. uravuze uti profete ni umuhanuzi Of course. nawe uri profete wowe uhanura ibiki ibinyoma ahanura mu majipo y'abagore ko Yesu agira neza ko Yesu atabara ko nimwara kwihana mukanga gukizwa muzarimbuka. ese ibyo nibyo bita ubuhanuzi ubwo nuba buhanuzi rega ni ibintu wasoma muri Bibiliya rero kamabwire n'abantu mwese namwe uzi ijambo ry'Imana wiga widarapagura reka ubuzi cyakuzanye ubuzi n'impano ufite n'ijambo uhanura n'umuntu ufata ikintu kitari gihari akakubwira ati hagiye kubaho iki kintu tubusaba kubirema ngiye kuri network y'umunara w'ijuru Imana ikavugana nanjye birashoboka ako Imana yakwemera yewe Satani akora ku mugaragaro muri umuntu wakuye mu nkengero zo mujyi wa Kigali. Ndashaka tuganiriza abantu nyine ndashaka ubereke ubuprofete bwawe ntabwo agira indirimbo z'Imana zurazigira uri icyorezo ahubwo cyaje koreka abantu wowe uri icyorezo umva nazagira umuntu ukwiye amadayimoni urayafite menshi warangiza ubundi wowe ni Satani ikora ku mugaragaro y'umugabo dore bajya bakubona birukanga kuko ntareka manura ibintu bizima. aha iburi cyo nicyo manjaka muzigera mubana ye wavuga iki se ntibizanakunda shiramo akabaraga wowe shiramo imbaraga nakugira yego ye ibyo nibyo genda ujye muri Nyabarongo ihore ntago izahora we hari uwo kuyihoza uhari ibyo uba wigize ubundi ni ibiki urimo Satani wowe yikurimo irakoroheye warihose yarapfuye mugani w'umugabo wapfuye yarihose ubundi Satani ni ishobora kubona ko uyu muntu arimo n'indi Satani waba uri umuntu hano ukabona ariko ye ibicwa byo gusuka yego ye impamvu uyu munsi mvuze ngo reka ngaruke kuri Noheli ni umwe mu bantu bafite indirimbo nziza arasirimba aririmba abantu bakajya mu mavuta icyo cyokora iyo uvuga ko uririmba byo waba abantu bari kubyemera none ahantu nabyemereye mu bukwe bwa Eminyawe sibyo naririmbye uratamba kabisa ubona ko bivuga ngo ishimwe rinyuzuye umutima Yesu barakoze iyo ntabwo ari yawe ariko ujye wirata igihangano cyawe watsinze y'amarembo y'urupfu Yesu icyo ntabwo ari igihangano cyawe igihangano kitari icyawe ntukakikirire icyo ntabwo ari igihangano cyawe rinyuzuye beleta yakatara Satani ku mugaragaro amase musengero wanjye none se mutangiye umva ndakwiyamye ntumenyere wamabyiwe kandi nohe nakudiha wari wabona umugore wakubiswe n'umugabo nawe ndakwiyamye nagucanga cyanga ndakwiyamye nawe nkwiyamye ntese bigenze bite ntuzongeye kwicarana n'abantu binjije nawe ntuzongeye kwicarana n'iyi dayimoni y'umugabo nanjye amusirious Are you serious? Yes, of course. Are you serious? nanjye ndi serious ntibazongeye kwicarana ni dayimoni y'umugabo anti-zero ego ye uyu ni zero ubunyikizanye nabo abantu badafite imini naye nakubwiye abantu batagira IQ ye wose ufite kumariye iki aho gashyirwa kubita umugabo ku mugaragaro yego ko umva barabaceka se niba baceka ariko sha ariko ngo uyu mugabo azanye ubucucu baramunoba cyawe ngiye mubwira mukobwa aje nabi singukeneye mu buzima bwanjye nanjye singukeneye wari uhamaze iki se nta kintu wari uhamaze va mu nzira nta kintu wari uhamaze kana gukoma ngukweka yewe nanjye nagukomagura yewe mwifatiye dusabe sha mukajya mwifatira dusabe rero umva rero kubera iki kabiri gatatu ndakwiyamye kane yero ikikora ngushota ko unshoteshe yose kuko njyewe ntuyasigaho sha wumva ngenda kuraho kubera iki Noheli yanga abantu bamubwiza ukuri nuko nyine reka n'ubundi umusazi ntabwo ashobora kumenya ko abantu bari kumubwiza ukuri Noheli ndi umusazi ijambo igifura utabanye na nzovu ijambo igifura urazamenye ko ndi umuhanuzi ijambo igifura urariye igifura ndakizi se ngenda igifuruka nimba nacyo we nta na kimwe nta n'icyo uri cyo muri ibyo reba we ego we ararakara kurinda yego Satani ikora ku mugaragaro yego wumva mwifatiye dusabe yemera mukamukubita zira utwo tuntu nk'utwayago
utwo tuntu mutwayago koko panange jana mutire dedu yego yego wagerageze ko n'umusaza atinya nyina amaso ko n'umusaza atinya nyina wagerageze look at me please zitera iriya kamera ariko niyitere ngewe mpampe mbere Kigali we ukamenyera kuri ubwo rwego tugufiteho amakuru nk'umwuzukuru wa Ruburi nge maye nabakurenganya umwe mu bantu ngo bashobora kuba bazi Liliane bya nyabyo uyu nibandi ndamuzi ryakwibye ki ntabwo azigera akundana na Nzovu ryakwibye ki ari gushaka hiti nko Diane kuyishaka yego sha ibyo birakureba ntabwo uraba mu mutima y'abantu kuko nta muntu wigeze uvuga ko agukunda umushiha wakwishe toroma yenda kugusaza cyakora no kuba mwiza ukabura n'umuntu kwiyitirira sha nabwo mva ni izina ribi muri rubanda koko Noheli ni mwiza tugeze kuri iyo ngingo abo kantu ushyizemo kanga ubwize ukuri kuba uri mwiza gutya tubirebye physical appearance umuntu yakwiga akavuga ati mana yanjye atumva mbonye ibyo nashakaga muri iyi si ariko umva mubanye nk'amasaha abiri ashaka kuvuga ati mana yanjye ndigitire muri iyi si koko itazanyakira mbigenze gute kuba uri mwiza byo sha uri mwiza ntago kuba ari mwiza ni mwiza tuvuze physical appearance ugendeye gutya kuri gahunda kandi nta muntu uraza umwiyitirira rega hari ikintu mugomba kumenya abagabo abagore bagukunda kuko hari ikintu ushoboye abandi batigeze bashobora bazatumira uwitwa Oruga umwamikazi ino ubizi azababwira ubwiza bwanjye ashobora kugupfushiriza kubera nyine avuga ati basi nibura arakubonaga ku gasura gusa Oruga akagupfushiriza uzabaze Oruga ubwiza bwanjye yego ko azakubwira ko ndi umugabo muzima nyine akurebeye gutya nta kindi nanjye nakubwiye ngo urebye gutya sha aho umuntu yavuga ati mana yanjye ati mbega umugabo niwe nasengeraga ariko iminota 2 yonyine uvuga ngo yakamenya umutwe wewe none wajya ubarya none uwo bakacira none yego ko nubwo kwifuza ari icyaha wese urifuza iki n'ubundi ko byagucanze umuntu witwa Noheli muri iyi mihanda ni umuntu mumaranye igihe kingana yego ko tumaranye igihe kinini najeme wanyacawe nagemenye nawe ndakwiyamye mwishutuyeho naende kugira ngo numve ko utoma nk'inuza yego nawe ni umwe mu ba content creator urumva ese anye ndakwiyamye ntabwo nakicarana nk'idayimoni mu biganiro byinshi nabonye ngo wahuye n'aba content creator benshi bagusabye Noheli yigeze abigerageza Nese aragusaba nta kintu afite ubundi mwagiye murekera abantu cyaho nta kintu yifitiye arasaza ikiganiro man kutumva yego oya reka tukubaza dusubize yego unyiyamisha iki unyiyamisha iki ndakwiyamye unyiyamisha iki ndagute mu kiganiro sinzi abantu bagira amagambo yego maye umuntu wigura avuga abandi iyo bababwisha ukuri murarakara rakarasha urarakarira ndese hano gafite gatuzo wagira ngo karamaze nakanjye ni karemano umwana yaba yaragusabye nka babandi aransabisha iki se kandi ntacyo afite uyafite iki yego warabata umuntu umeze nk'akadahumeka zirinda ibishyimbo nawe ukuri urakuzi baza umutima wawe ndikadahumeka cyangwa ni jyewe ureba hano baza umutima wawe ndikadahumeka cyangwa urimo urandeba hano kandi ntacyo ufite nta kantu n'abanyoko barananiwe niwe mwana nta kintu wifitiye iz'amahembe zaraniwe uri kuza nimwe biba ari imiriro ririya umuntu akurebye kuri kamera ukuntu uganira ukuntu uvuga ashobora kugira ngo uri umugore ugira amahane n'ubundi ndayagira ku mugabo wanjye Nzovu stop aho muzabibona kenshi yego niyo mpamvu aho nta miyaga nzigera mbashiriramo nicyo nababwiye usanze Nzovu adakunda abagore bagira amahane abagore ahumura mu bose yewe nawe ndabona butari inshinzi yewe kundusha nawe urabyemera kuri inshinzi yego kumva ndiyo ya nyayo cyane rwose ndabyemera mu maso y'abantu benshi ahubwo uyu mwana w'abandi bazanye mu mihanda amaze gushaka Nzovu uyo wese yakuzana arinde ntako bicyuze nsana ndakwiyamye urareba nk'igihunyira cyane uza cya 11 sha noye soza ntari bigemera ako barasoza iki
basoza ibyo utatangiye wowe watangiye ku buryo usoza ko basoza ibyo watangiye ntabwo wandeba reba ndi nacyura ndi karemano nta sajari nzakoresha nta sajari nimwe nzakoresha ndacyari muzima ariko umwana yarabimye amakuru ufite nuko barusagayira ngo bari kumusaba akaba yarabimye rusagayira ninde no umupaparazi wita umunyamakuru ntago muzi ndetse nkubwira ngo ndamuzi ntawe nzi yego dore nshaka ko dusoreza ikiganiro cyacu Noheli wenda ubivugeho nk'iminota 2 ndayigusabye nk'umuntu usanzwe uba muri no mihanda nk'umuntu ufite agafesi keza inyuma hari umwe mu banyamakuru baba muri bino bintu tubamo bamwita Kakajwi birimo biravugwa ngo ukurikije inkuru ari gukora ngameze nk'umuntu ushaka gufungisha yakamwana nawe niyo shusho uri kubibona Kakajwi ni umunyeshyari cyo ni cyane icya kabiri uburiye gukoramo inkuru z'ubugome avuga ko yakakubise dusabe vide nta vide yamukubise kandi yaritabara naje gusanga atari vide ahubwo ngo namangumi yamuteye n'umutwe yakati ati cupa nari kubise hasi irashwanyuka Kakajwi buriye ari kwitwa ngo ni icupa akabwira dusabe ko jya ari icupa nurwo kugira ngo bafungishe nde yakanwana ariko sibye ko ariko Kakajwi mu buzima busanzwe numwe abantu bagira amatiku bana ko oya na pofose dusabe bana hari inkuru nahoza ndi gutohoza ngo ikubitwa rya dusabe umuntu yitwa Noheli rifitemo uruhare ahubwo ni dusabe rifitemo uruhare kubera ko umbwira na yakaranga ngo habaye anniversaire ariko ngo baraguhamagara ngo nimba ugiye gukora ikiganiro uhageze ngo dusabe aragusohora aravuga ati ntago nshaka ko masanga Kakajwi ubundi ibiganiro bye byinshi ni ubikora ndangije Kakajwi abangaba ni bagusohore dusabe niwe banagukomye baramaze kugukoma niwe wabyiteye oya ariko none ngo bamaze kugusohora nibwo uwitwa yakamwana yababaye abonye uwitwa dusabe yinjiranye mu nzu na Kakajwi ngo barakinga yego niko byagiye iyo nkuru wari uhari uyireba ubundi si yaka ngo biba biramubabaje ati nkafata icupa ngo byahereye aracecetse nyine nagira ngo baduha amakuru kuko buri wese ari kwibaza ngo ubundi ndakwiyamye byagenze bite sawa muramuki nibyo yakambabwire nubwo tujya tuvuga n'abagabo rega barahohoterwa kuko ntago nadusabe kugira ngo agwane na yakabigere hariya okay kano kanya ndi umukobwa yego nzaba n'umugore ariko ntago dusabe yari ameze neza ahagaze ngo yakaza mu kubite gutyo hari ahantu byahereye nyine kugira ngo bigere hariya nuko nyine batabisobanura neza ariko bose n'ubundi wasanga bari mu mafuti kuko iyo umuntu agiye kugukubita ikintu kikagaragara kuriya ntago waba uhagaze ngo umuntu aza gukubite gutyo ahubwo ni kwa kundi nyine yakafite umuntu umugendaho niyo nabirebye afite umuntu umugendaho bya nyabyo rero yabonye akantu gato kuri yaka aragakuririza ariko buriya Dusaba avuze ati rero yaka ni umugabo wanjye naranamukunze navuye iwacu nje kumushaka nta kintu nshaka kubikoraho byarangira ariko kuko afite abantu benshi bari kumujya mu matwi fungisha nawe ashobora kwisanga muri situation itari nziza kandi arabizi ko akundana na yaka azi n'amakimbirane bafitanye ubundi kirazira ko wakivanga mu bibazo by'umugabo n'umugore utarubaka none se Kakajwi yari yubaka mimba nubatse hari umugore ari kumwe nawe nose ubundi yakugira inama yo kubaka nawe na atubatse uravuze uti ukurikije nawe uko situation iri kugenda ukimeze ntago Dusabe yawe yarahagaze neza cyangwa ari gutegura ameza ngo umugabo ngo azamukubite gutyo bivuze ngo hari cyari cyabaye hari ikintu cyabaye batumvikanyeho biba ngombwa ko wenda bagwanamo gake birangije noneho umujinya nyine biriya hari ukuntu umugabo nawe yihagararaho nyine ntago yakaba mushyigikira ngo yakoze ibintu bya nyabyo ariko na Dusabe buriya ukuri arakuzi ni ibintu abantu babijijisha yego iyo urebye kesi yabo ntahiragera wenda nta nubwo twifuza ko hari aho yagera irangirire hariya ni ibintu bisanzwe ni amakimbirane wenda ahoraho mu rugo n'abashakanye wenda batagaragara kuri kamera benshi arahaba yaka Dusabe arasabwa gukora iki kugira ngo yakareke kubundabunda areke gukomeza kwikanga kiriya kintu Dusabe
do shasi ntago ndaba umugore wakabyara niwe uzi icyo wapfuye n'umugabo wawe ni na wowe uzi ikintu cyatumye bigera hariya utitaye ku yandi magambo utitaye ko abantu bose bakugira izindi nama wowe ufata umwanzuro afata umwanzuro atuje ameze neza ikindi aruhuke kugira ngo mu mutwe inama zitaba nyinshi akarakara cyane amagambo y'abantu nyine ayihorere we aze gufata umwanzuro atuje ameze neza ikindi ntabwo ari ngombwa ngo umuntu mwabanye ngo mujyane hariya ku murenge umuntu ugiyeyo ahaza avuga ibintu byiza ibyiza rero ababarira umugabo we nawe n'umugabo we nawe nabonye arimo kugenda yihisha none se arabona atababaye nawe arababaye niyo mpamvu ari kwihisha rero babirebe mwana babirangize nta muntu uzabubakira urugo nibo bazagubakira wenda ikibazo wenda nasorezaho ukomeje ku kintu kivuga ngo hari abantu bashobora kuba bamuri mu matwi ntago babura pe ariko nanone dusabe akunda kugaragara avuga ko hari ibintu runaka yamufashije ibyo bintu araza kubihuza gute n'abantu bari mu matwi ese abantu baba muri mu matwi ukurikije wenda ibyo bari gukora ndi kubona ino muri comment ndi kubibona ariko hari n'abari gusohora ibiganiro bitandukanye bavuga ko aribo bamuri hafi ibyo bari kumukorera cyangwa ibyo bari kumwifuriza abo bantu nibyo byiza cyangwa oya nta muntu ubundi hari ibintu muba mugomba kumenya umuntu kwifuza mimba dusaba abana na yakakishima ukabona yatangiye gucya yatangiye kumera neza kandi koko bivuga ngo iyo bari kumwe kabisa ubona bivuga ngo buri umwe azi ibyishimo bye aho biri rero barebe ibyiza bagiranye pani utubazo duto tubaye nerega n'ubundi bazagomeza gushwana none icyambere dusabe ntazabona umugabo uzamutuza muri paradizo muri iyi si hano ni mu isi urukundo ushakira muri iyi si rero ntabwo uzarubona 100% kuko Yesu wenyine nawe ntabwo bigeze barumukunda wose urinde komantere nyinshi zihari ziravuga ngo dusabe twarakubwiye uranga wanga kumva dusabe twarakubwiye wanga kumva hari n'abanye bari gutukayaka muramutuka se yakoze iki ibyo yakoze sari abandi bagabo babikora ariko kuri iyi nshuro se wenda iriya kesi nirangira urifuriza dusabe kugumana na yaka cyangwa urabifuriza gutandukana ukurikije ibyo bahora ngiye kambabwire bazi icyo bapfa byiza Imana dusabe nibura azayoboke amasengesho yubaka urugo akora akazi anasenga byombi bishobora kumwubakira kuko ntago azakora akazi adasenga ni ibintu bibiri bidashoboka mu rugo ugomba kuba umugore ukanasenga ugafata n'inshingano ibyo bintu nabishobora azabana na yaka kuko iyo usenga ubasha kwikontorora iyo ufata inshingano mu rugo ugomba kumenya ati umugabo agiye gutaha reka nkure bino bintu mu nzira ataza bigonga intambara ikarota niko rero nyine nawe nasenga akamenya inshingano ze agakora akazi nk'uko yagakoraga nakabuza azabana na yaka imyaka irenze niyo abantu batekereza ariko nagomeza kuri akanga gusenga kandi abona ko urugo rukeneye amasengesho kurusha ibindi amakuru tudahagazeho yabo bantu koko nimba abantu bari mu matwi yadusabe ari nabo ubona ngo bashaka kuba bashaka kumusenyera nimba ibivugwa ari ukuri koko abantu bari mu matwi yadusabe urabagiriye ihe nama tunasoma abantu bari mu matwi yadusabe umva urugo n'urwa babiri nawe mwananiwe kubaka muve mu matwi y'undi mwana yego naho kubaka byarabananiye bakugiriye ihe nama reka ngushimire Liliane Wanzovu